Amanda duherukanye bamushinja kwiba karikiratrice akayibika mu gikapu cye. Mwarimu amubwira ati wagakwiye kwizana iyo karikiratrice ukayizana nta bantu bakumenye. Hano hari umukobwa wa wundi nenji ari kwandika message ku gatelefone yihuse cyane. Amanda avuga ati njyewe ntabwo iri karikiratrice nigeze nyiba. Ubundi se nukubera iki natwara karakantu k'ubugoryi? Mwarimu ati wa mukobwa wacungura ururimi rwawe. Amanda avuga ati njyewe ntabwo nigeze niba. Arawanse yanjye cyangwa se amafaranga bamperereza mu rugo kugira ngo nifashishe yagura na karikiratrice 50 nka ziriya. Nukubera iki se nafata kariya kantu? Wa mukobwa amara avuga ati kubera ko uri umukobwa uciriritse cyane. Amanda nawe aramusubiza ati nawe uri ngurakiritse cyane wa mukobwa w'ikigoryi. Batongana abanyeshuri bavuga bati yee isasurira rashwe we. Wa munyeshuri ujya utera urwenya hangaha. Abangaba bongorerana mwarimu avuga ati ibyo birahagije. Birahagije. Bina bintu biri serious Amanda. Amanda avuga ati njyewe ntabwo ndi umujura. Ndetse nanone niba hari ikintu cyabaye nuko uyu mukobwa byanga byakundiye karikiratrice ariwe wayishyize mu gikapu cyanjye. Seme avuga ati iki se njyewe ibyo bintu ntabwo nshobora kubikora kandi niwe wabikoze. Amanda ahita amubwira ati ahubwo iryo jwi ryawe uri kuvuga gutyo cyangwa uburyo bivuzemo biri kugaragaza ku cyaha kiguhama. Ako kanya barahanga bari kurebana. Hari uwaturutse inyuma avuga ati ni njyewe wabikoze. Nyagasani mwarimu aratungurwa. Kumbe tike Manishimwe aje avuga ngo niwe wabikoze. Nyagasani Manishimwe sinzi kuri. Mwarimu avuga ati wibye karikirata. Musore avuga ati uya njyewe icyo nshatse kuvuga ni njyewe wayihaye Amanda. Amanda avuga ati ushatse kuvuga iki? Umusore avuga ati icyo nshatse kuvuga nuko karikiratrice njyewe wayishyize mu gikapu cya Amanda. Ndetse byana bikoze nyuma yuko uyu mukobwa Simi yari yayintije Simi siko byagenze se umusore ahita kubita Simi mu gatego. Simi ntabwo yavuga ngo uyu musore ntabwo yari yamutije karikiratrice kuko aramukunda. Ndetse nanone naramuka abyemeye icyaha kiraba kivuye kuri Amanda. N'ubundi ibyo bari bakoze bifata ubusa abitekerezaho. Mwarimu avuga ati Simi Simi wigeze uteza Manishimwe karikiratrice? Umukobwa simara mureba ndetse narebana na Manishimwe avuga ati se byemere. Manishimwe avuga ati byemere byemere. Bigaragara ko Manishimwe abizi neza ko uyu mukobwa Simi ashobora kuba ari we wabikoze. Simi avuga ati yego Mani njyewe wabikoze nari nayimutije karikiratrice ndetse nsabye imbabazi nari nabyibagiwe. Nyagasani Manishimwe. Mwarimu ati oke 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 ikibazo kirakemutse rwose. Ikibazo kirakemutse. Simi nkukuri ishuri huze muri staff room nurangiza uze kuzuza register sha. Ibibazo birakemutse cyane. Umukobwa Simi avuga ati yego ma ndabyumva neza cyane. Mwarimu arihagurukira agiye kwigendera ahindukira abwira Amanda ati genda wicare cyagende wicare mu mwanya wawe. Wa musore ati reba ubuzima bwawe wagakobwa we Simi watije umuntu karikiratrice urangije uravuga ngo uwo muntu yayibye. Uko nguko niko mugenda mushinja ibyaha abantu batigeze bakorana gatoya. Bamubwira bati ceceka kagakobwa ka Amara kanamukizemo n'ibitekerezo. Ati ceceka tayo uyu musore yitwa tayo atayavuga ati ndibuze kubafata nzabafatasha bitwe binini gusa. Ubundi niyo mpamvu uri umwana w'umukozi wo mu rugo. Uri umwana w'umukozi wo mu rugo we. Ako kanya wa mukobwa Amanda yasohotse asunika Manishimwe. Manishimwe akoze ikintu cyiza ndetse yasohotse kuri uyu mukobwa Amanda wari wivumbuye avuga ati hey boretse gato boretse gatoya aza mukurikiye. Amanda avuga ati reka karikiratrice ntabwo wigeze uyishyira mu gikapu cyanjye. Umusore avuga ati cyane rwose ntabwo nabikoze. Amanda ati rero bino bintu ukoze ntabwo wagakwiriye kubikora. Hari umuntu washyize karikiratrice mu gikapu cyanjye ndetse nari kubikunda cyane iyo nza kumenya uwo muntu ngo ninde narangiza abihanirwe. Umusore avuga ati ariko njye nari ndimo kugerageza gufasha. Amanda avuga ati uri kumfasha se cyangwa uri gufasha girlfriend wawe wakoze ibyo bintu? Umusore avuga ati nari ndimo kugerageza kugufasha. Umukobwa avuga ati njye nshobora kwirwanirira nakwirwanira. Ava ahangaha mu mujinya mwinshi cyane. Manishimwe arakurikira nakiziritse ku muhoro bagize ahangaha mwitambika avuga ati buretse gato butegereje gatoya. Reba bino bintu nkoze iyo mba nabikoze nta muntu n'umwe wari kwizera kuri akarikiratrice utayishyize mu gikapu cyawe. Kandi nibyo Amanda bamuzanye muri iki kigo ariko niyo atakoze amakosa nta n'umuyobozi umwizera twarabibonye.
ibintu bikorwa mu buryo butandukanye hangaha Amanda. Umukobwa avuga ati ariko ngiye karikira Tirise ntabwo nigeze nyiba. Umusore avuga ati cyane rwose ndanabiza ariko ndanakwizeraye. Ndetse noneho aka kanya binongoze bitumye nabo bakwizera. Amanda avuga ati buno ni ubushitani bwo ku rundi rwego cyangwa se ku rwego rwo hejuru. Umusore avuga ati cyane rwose urisanga muri Press Memorial High kino kigo cyacu. Amanda ruhutse umutima ati ariko nanone ku rundi ruhande urakoze cyane ku bufasha umpaye. Mani shimwe avuga ati ndishimye cyane kuko bangufashije. Amanda avuga ati ubundi se ni gute waje kumenya cyangwa se ni gute wabimenye kugira ngo uhite uza mu ishuri ryacu uzire igihe. Umusore avuga ati hari akantu hari agakobwa kavuga utugambo kambwiye. Twabonye wa mukobwa umwe ugendana na basimi ari kwandika ka message wa wundi nenge bigaragara ko rewe wabwiye Mani shimwe ko ibintu bihagaze. Amanda arabyumva ati rero ako kantu kavuga ubugambo ari kumwita ngo ni little bird nyina ngo nakanyoni gatoya cyangwa sana nibivugitse muri ubwo buryo ngo uze kukambwirira ko ngiye kuzira cyangwa se ukamenyeshe ko umuntu wakoze ibintu bintu ngiye kumuzira byanga byakunda kubera ko ngiye kuba ndi umuntu urenze cyangwa se wenda wo hejuru kukuba mbarenze. Ntabwo bivuze ko ntashobora gukinira mu cyondo. Mbese ngo nanjye nze mbaziribanye mbafu ibintu nk'ibyo ngibyo. Yavuye ahangaha Manishimwe amwitegereza cyane anamwenyura. Manishimwe nyine dukomeje kumukunda turi reki tu ndabizi neza cyane. Byarabaye hano hari uvuga ati murebe uburyo mwambaye hano ku ishuri. Reba nk'uyu nguyu reba uburyo wanduye wagakobwa we. Ni wa mwarimu twigeze kubona watanze n'igihano akagihereza ba Amanda. Ako kanya haruwaje abato wa Master Kali amwite nyakuba ngwino hano ndakwinzi nginze ndakwinzi nyakuba mbwira mbwira bano se bakoze iki ari Kalistus uyu nguye votire bano batekereza ngo kino kigo ngo nahantu bundi haba abantu babasazida niko babitekereza. Kali avuga ati uravugisha ukuri riba riba ngiki tuni biki wambaye ku mutwe wa kanuwe kura makubita avuga ati wakagorye reba nk'uyu nguye nyagasani reba uburyo bameze nk'abantu wagira ngo bacitse mu kigo cy'abasazi. Kalistus areba uyu mwarimu ati ushobora kubyimagina koko. Kalistus akomeza bitegereza cyane ati naho ndagira ngo munyumve none aha mwese iyi ni ingoro ubundi bavuze citadel ni nk'abavuze ngo ingoro nyine koko ndi nk'ingoro wenda abantu bajya gusengeramo ibintu nk'ibyo nyine gina ni ingoro yo kuza kwigiramo ntabwo ari inzu y'abantu babasazi. Kalistus tuvuga ati cyane rwose niko bimeze areba uyu mwarimu ati urabizi ikintu ushaka ko nkorera nyakubahwa ati hoya ntabwo nkizi nyakubahwa ati ngiyewe ntegurira ibihano bya danje bikomeye cyane ngiye guhereza bano bantu uko byagenda kose kubera ko ubundi abangaba igihano nicyo bakwiriye nonaha nakabyikoreye aka kanya ariko urabizi nyine hari ahantu ngiye kujyana principal nonaha bityo Kalistus hansigarire. Kalistus avuga ati wow wow nice one byiza cyane. Umwarimu avuga ati iyindi cyuro muzige kwambara neza muje ku ishuri. Kalistus bamusigira bano bantu. Kalistus duherutse ari kubwira abarimu ngo umushahara muhembwa ntabwo ushobora gutuma muri kinyama ntibishoboka ati urakoze cyane urakoze cyane urakoze cyane nyakubahwa. Kalistus asigara ahangaha abitegereza cyane ati noneho aka kanya mbese biragaragara ko ari mwebwe tugoryi turi ahangaha abareba ati rwose muri intama z'umukara ndimo mbareba wow nice one ati rero abagore namwe bagabo aka kanya nicyo gihe cyo kugira ngo ibya Sezari mubihereze Sezari ibya Kayizari mubihereze Kayizari nta kindi gihano Kalistus yaba uretse kubaka amafaranga. Uyu mwana atugurwa avuga ati nyakubaho ibyo urimo kuvuga ntabwo ndimo kubasha kubyumva. Kalistus ati nuwongera kubaza ibibazo by'ubugoryi uribuza kubona ibihano by'ubugoryi wa mukobwa ati mu paying cyangwa se mwishyura imisoro cyangwa se mujye kwikorera imifuka itandatu y'umucanga ati ni biki bigiye kuba rero sasa. Kalistus ati ni biki bigiye kuba twasize abishyuza mu ishuri abanyeshuri bigaragara ko barimo gutaha amasomo yabo arangiye. Mani shimwe yinjiye ahangaha imbere y'uyu mukobwa Simi avuga ati Simi aramureba ari kubona atamwitayeho cyane ati hey bimeze bite se bimeze bite ati amasomo atangira saa kumi. Mani shimwe avuga ati ariko ntabwo wigeze mbaza ku mpamvu wenda nabeshye kuri bira bya Amanda. Simi amubwira ati ni ukubera ko uri umuntu mwiza. Mani shimwe amwitegereza cyane ati irakarikira Tirise nawe washyize mu gikapu cye siko wabyagenze se se wayikoze ati iki urambwi ni ukubera iki se ubwo icyo kibazo ubundi ushobora kukibaza. Mani shimwe avuga ati kubera ko ngewe nawe tubiziranyeho neza ko uriya mukobwa Amanda irakarikira Tirise atigeza yiba. Uyu mukobwa aramureba areba ku ruhande ati ariko uriya mukobwa Amanda nta nubwo umuzi neza. Mani shimwe avuga ati ariko wenda kuzi umukobwa ati hoya ntabwo nzi
arirengagiza ati njewe ndi nzira karengana ndarengana. Nana aka kanya biri no kumbabaza cyane cyangwa se hatinge nyine kwa kundi umuntu ababariramwo imbere mu mutima. Biri no kumbabaza cyane kukuba byibura aka kanya utari no kubasha no kunyizera. Mani shimwe bitekerezaho uyu mukobwa aheke igikapu ata nyine amureba amutambuka amubwira ati urakoze cyane. Mani shimwe avuga ati buretse gatoya simi buretse gatoya ati hoya w'inkoraho mva mumenye. Mani shimwe atangiye kuba inzira karengane y'amakosa ya simi. Byarabaye sasa muri cyacaro cyacu bigaragaza ko ari kwa bamana ishimwe. Simi yaraje bigaragara ko ari ya masomo yamubwiraga ngo atangira zasaha. Akomanga ndetse mana ishimwe yarasohotse ahita mubona. Abati ahura hangaha umukobwa avuga ati ntabwo ndabandi nyine cyangwa se ntabwo meze nk'abandi bantu bababaza inshuti zabo. Ngo gukomeza kumubwira ko yamubabaje kubata mwizera. Nyina tu bajya bavuga kwa kundi nyine ngo mujya muvugwaho nimundenganye niko bigenda bivugwa tu ngo abantu b'igitsina gore bakora amakosa barangiza bakanarakara kurusha n'abantu nyine bahemuki. Uyu mukobwa yarakaye kandi n'ubundi amakosa niwe wayakoze niwe wateziri yakarikiratirise. Ntabwo ari njye wabikoze ariko hano nyine n'ubundi biri kujyana n'imvugo igenda ivuga. Nukuri mwihangane cyane ari nayo mpamvu mbahaye ikaze muri episode ya kane. Yoyo munsi ya gahwa kari ku wundi. Reba hano hasi ukande ku buto ya like ndetse ukande no kuri subscribe kugira ngo buri uko nshyizeho na episode yindi uzajye uhita uyibona bitakugoye. Nimero ni 0788825788. Amazina yanjye nitwa Ancestor Inyase isazi itagira umujyanama ikurikira umurambo mumva. Wabibonye ko nakuzaniye agace ka kabiri ka kaga filime twari twarabonye k'umukobwa wishwe n'umukozi wo mu rugo kubera ko umusore bakundanaga yamuteye inda akajya gutabaza agasanga kumbe baramuteye gapapu kaje nibutera akabona ndagashyira hano inyuma. Simi yari yarakaye cyane avuga ati rero njye naragusezeranije bityo aka kanya ndi gukora ibishoboka byose kugira ngo isezerano twasezeranye nze ndisohoze. Wibuke ko Mani Shimwe yagiye gusaba ko bamwimurira mu ishuri ryabo. Twabonye wagira ngo yagiye kubera amanda bityo asaba uyu mukobwa miko aza kumwigisha. Mani Shimwe avuga turakoze cyane kukubuja aka kanya ati none se aka kanya dutangira kwiga. Mani Shimwe avuga ati ngusabye imbabazi kukuba nyine nta kwize yumbabarire. Simi arongera yega amahangaha ati ndakeka utanze itike cyangwa se utanze neza. Mani Shimwe avuga ati icyo nshatse kuvuga wasanga wenda byanakozwe n'umwe mu nshuti zawe. Umukobwa yumvise bamukomera avuga ati tujye kwiga cyangwa nitwige. Mani Shimwe avuga ati hoke nta kibazo ngaho reka twige. Barazahangabikiraga uyu mukobwa nyine ingingo yose ishaka kumushyirisha amako byo yakoze ariko yihungira ati fata ngaho fata ikarakarme fata nika tujye kwiga. Bicaranga batangira kwiga amasomo kugira ngo Mani Shimwe arebe ko byibura bizakunda akajya bari kwiga. Mama wa Mani Shimwe yaraje atangaye cyane. Umukobwa avuga ati mami umugore ba mwiza umugore wa mwiza ati urisanga neza mama ari Mani Shimwe. Mushiki warambika ingorofa nanga ati umugore wa mwiza dija ati wa mukobwa peripetua ati Mani Shimwe urimo kwiga urimo kwiga. Mani Shimwe avuga ati nagohonda urushye nagonda nyine tukubona Mani Shimwe ari kwiga ni igitangaza gikomeye cyane. Ati oya nta muntu uri bukubita undahangaha ariko mushiki wawe ari mukuri mwana wanjye ndisima bare riba ubundi nyine ni development n'iterambere turi kugeraho. Aturakoze cyane Simi kuba rwose umusore wanjye urimo kugerageza kumufasha kwiga. Simi ati hoya ntugire ikibazo mama ntugire ikibazo rwose. Ati tike rwose ni inshuti yanjye nziza cyane kandi cyane rero ndabyishimiye kuba ndimo kumufasha. Umugore avuga ati nanjye rwose birantunguye cyane kumva ndetse biranshimishije kumva ayo magambo yawe. Ati ndakwinginze n'ukuri ubu bushuti bwanyu mufitanye mukomeze bucikatire mu busigasire bukomeze buhagaze. Umusore avuga ati mama urimo kuntera isoni ariko n'ukuri urimo kunkoza ikimwaro. Mushiki avuga ati afite isoni. Mani Shimwe avuga ati ceceka ceceka aho ngaho pepe ceceka aho ngaho. Umugore avuga ati reba icyo ndimo kuvuga nuko ako kanya ntewe ishema namwe mbese nkaterwa n'ishema n'impinduka ndimo kubona nona. Ndetse na papa wawe iroho yiruhukire mu mahoro. Papa wawe n'ukuri yaterwa ishema nawe cyangwa se azaterwa ishema nawe. Umukobwa avuga ati komeza komereza aho buro umusaza wamureba sibe yagize isoni areba hasi. Uyu muryango disi nubwo ari wa muryango nyine bigaragara ko wenda bari hasi ariko biyishimiye mu mahoro. Uyu mugore avuga ati rekeraho ngo ibintu byo guseka aho
ngaho urimo gusa guseke nurangiza ubahereza akanya bajye kwigira mu mahoro ati aha nase mwariye bana bacu mwana ishimwe avuga ati oya ntabwo twigeze turya ati ha ati purepe tuwa kirufuba fuba ugende cyo kubatekera ibiryo kintu batekera ibiryo barye vubava umukobwa toya mama nase kubera iki se nabaseriva ticha fite ibiganza bibiri ndetse n'amaguru abiri bityo byikorere umugore avuga ati oya nukubera ko ari ikimuga ntabwo ashobora guteka nchuti yanjye igihe ujya guteka abantu birire mu maro avaga arimo kugononwa uyu mugore nawe ufite umwana nyine ukabona ari kuzana impinduka wakwishima cyane abangaba basijyanga sima museka cyane avuga ati shawe ati buritse sorry byarabaye mu gitondo hageze sasa ama ndavuga ati papa none se shoferi araza kunjyana ku ishuri uyu munsi cyangwa ako kanya mama wa aza avuga ati wazindutse cyane ati cyane rwose aha hari utuntu mfite two kwitaho ku ishuri amanda ari mu bihano ku ishuri byo gukoropa ama toilette ya staff room umugore avuga ati wow andabona rwose uri kugenda winjiramo neza utuntu ugenda udukemura neza cyane amanda avuga ati yego rwose wibuke ko papa yavuze ko ngomba kwiyadabuta rero ndimo kwiyadabuta umugore avuga ati ndabikunze cyane ati nanjye mfite inama n'umukiriya ngiye kugenda ngiye kumwandikira biography cyangwa se imyirondoro ye yahoze ari umuntu umusirikare cyangwa se akivuyemo amanda avuga ati nta kibazo rwose ibyo ni byiza cyane ati nanjye birakimishije cyane ati rero bityo reka ngengo ya kari ifuti twijyanire ati urakoze cyane rwose umugabo yaraje afite hi babe mu gitondo cyiza biki n'ibiki ati uriteguye ku ishuri cyane ati uriteguye ati uyu mukobwa ngo arimo kwadabuta ngo arimo kwiyadabuta umugabo uvuga ati hiwa ibyo bintu ni byiza cyane kubyumva amanda avuga ati urakoze cyane umugabo ati hi babe mfite inama ati ndakubona kandi uyu mukobwa ashaka kujya ku ishuri kuko yazindutse cyane nawe ugira umunsi mwiza bintu nk'ibyo ngibyo ati none reka njye kwitegura nuko nguko bavuye ahangaha muri urugo rwabo si ibyo ngibyo gusa kuko amanda yageze ku ishuri amanda agiye kwinjira ahura na mana ishimwe avuga ati mukobwa mucyashya mukobwa mucyashya amanda avuga turabizi ko mfite izina ntubizi se umusore avuga ati cyane rwose ndabizi ariko njyewe kuguhamagara umukobwa mucyashya nibyo nishakira umukobwa avuga ati ariko njyewe nanjye mfite amahitamo yo kugusubiza cyangwa kutagusubiza umusore avuga ati cyane rwose nta kibazo pe nta kibazo atugiye se umukobwa avuga ati njye ngiye koza amatoilette cyangwa se gukora amasuku muri toilette za staff room umusore avuga ati yewe we ati o umaze iminsi mike yahangaye muri iki kigo none aka kanya watangiye kuba nyine ufite izina umukobwa avuga ati none se mvuge iki anzi uburyo nyine bwo kwinjira ahantu tu iyo umuntu avuze ngo afite uburyo bwo kumekinga interensi uburyo bwo kwinjira ahantu kugira ngo anamenyekane kuko mani kimwe arabubwiye ngo afite izina nk'izina ry'umuntu wageze ahantu vuba agatangira kurya ibihano nibyo mani kimwe ariko ati none se nshobora kugufasha umukobwa avuga ati ujya kuri iyi nshuro noneho nakwifasha pe ati ngomba nyine gufata inshingano z'ibikorwa byanjye niyo mpamvu nakeneye ubufasha ahita atangira kubwira uyu musore ukuntu byagenze uyu mugabo amubwira ati ugomba kujya gusaba imbabazi uriya mwarimu ayodeji ndetse na nyuma yaho uzoza ubwiherero bw'abarimu icyumweru cyose umusore avuga ati ihwani kabisa ati nase byibura nshobora kuza nkaguhereza morale cyangwa se sapoti iri morale amuganiriza byibura kugira ngo amuteze umuhate umukobwa avuga ati ni amahitamo yawe gasore gashaje cyangwa se wenda nko kumubwira ngo arambye ahangaha muri iki kigo mani ishimwe byumvise yumva wagira ngo baramukwenya avuga ati oke niba ari uko rero bimeze reka nkureke ujye gufata inshingano zawe mukobwa mushyashya ufashe amahitamo meza ari amanda umukobwa ugenda mani ishimwe avuga ati ndagufite cyane we asigara amukurikije amaso avuga ati turavuganye byibura byarabaye ndetse amanda yavuye gukora mu bwiherero bigaragara ko amasuku ye ayarangije wa mwarimu Mrs. Eze aza ahangaha kugira ngo abanze yitegereza arebe ukuntu bimeze amaze kwitegereza ahita amubwira ati ewe wabikoze neza mukobwa rwose ngaho cyaho genda ibintu wabikoze neza mu ishuri amanda yinjiye avuga ati simi nshaka kukuvugisha nonaha umukobwa mureba amubwira ati ariko warangije kumvugisha cyangwa wabitangiye ati washyize karikira tirise mu gikapu cyanjye simi arahaguruka yigize nk'umuntu utunguwe cyane amuzi imbere ati uvuze ngo iki cyangwa umbwiye ngo icyo wa mukobwa we umukobwa avuga turanyumvishe washyize irakarikira tiritse mu gikapu cyanjye siko byagenze simi avuga turi ikigoryi umukobwa avuga ati oya njyewe aka kanya ndimo kuvugisha cyangwa se ndi kugira ngo ngirane ibiganiro byiza n'umukobwa uri ahangaha mwita uruzina nanjye ntashobora kumva wigize ngo akari aha kajya he
wa mukobwa we nuko bari cyungirira ishyari ndetse ukabunanci ushaka kunkira hasi cyane ni ikihe kibazo ubundi iseme ati ngo ngufite ishyari ngo nchaka no kugucisha bugufi wagakobwa wese ni ikihe kintu nakugiriraho ishyari ubundi bararebana cyane ati kubera ko ngutekereza ngo kuri umuntu wadanje muri iki kigo cyose umukobwa mandara amubwira ati cyane rwose ahubwo iyo niyo mpamvu urakaye cyane ukaburimwe no kugerageza kungerekaho ibyaha seme ati wacyo urabizi nushaka kuvuga ibyo ushaka kuvuga byose bivugiye pe ariko nge wirakarekera ati sinabwo nigeze nyishyira mu gikapu cyawe wagisambuwe amandara amwegera amubwira ati none se ninde wabikoze baregera n'abatangira guhangana bina bintu sizano bizarangirira ati none se urashaka kundwanya amandara avuga ati none se ibyo nibyo ufite gusa kurwana gusa nibyo byonyine ufite byonyine umukobwa avuga ati cyane rwose kugira ngo turwane ubugoryi bwawe mburi setting cyangwa se mbusubize inyuma nubwo bwonko bwawe busa nabi cyangwa se bwanduye ndetse kandi ndarahiye ko turamutse turwanye nagukubita nkagukira no mukuzimu sinzimvuga ko ako ngo nagukubita nkakwemeza cyane amanda amwenyura cyane ati oh umurongo noneho w'intambara kakanyura wushushanyije ndetse nanone ubifate nkaho uwo murongo na urenze kwa kundi bajya bavuga ngo urenga uyu murongo ngo arabashoje intambara cyangwa se barahita barwana bityo amanda ni nk'uko umubwira ati intambara turayitangiye nana bityo reka turebe uzayitsinda mutambuka wasunika ku ruhande kasimi bigaragara ko gasigaye kababaye cyane uyu mukobwa nawe banza afitiye ishyari amanda asigaraho akavuga ati mana yanjye ubusa nkari kigali kiyabuze amahoro cyane nyagasani iyi ntambara sasa ubundi reka tuzarebe ngo izarangira gute amanda yasohotse hano hanze ahita ahura na wa mukobwa nenge amubwira ati nenge buretse gato buretse gato umukobwa amubonye agiye kwisubirira inyuma umukobwa avuga ati nenge ngiye ndashaka kukuvugisha nonaha nenge amubaza ati tuvugana ku bijyanye n'ikise umukobwa amubwira turabizi ibyo tugiye kuvuganaho nenge ati njyewe nta kintu nzi nta makuru mfite amanda ati ngiye amaze kuvugana na simi nonaha ndetse ambwiye neza cyane ko ari we washyize karikiratirise mu gikapu cyanjye amanda z'ubwenge nenge ati ngewe ibyo bintu ntabwo nigeze mbikora ndarahiye mu izina ry'imana uyu mukobwa amubwira ati urabizi nenge ndaka kanya mbaye disappointed cyane cyangwa se ntengukiwe muri wowe kubera ko nari naratekereje byanya byo ko ari wowe byibura mwiza muri bariya abantu na kwa kundi baganiriye cya gihe murabyibuka umukobwa avuga ati ngewe ni ngewe mwiza mwabariya abantu nanao ni nanjye wandikiye tike cyangwa se wamwandikiye kugira ngo aze agufashe biriya ubwo byabaga uyu mukobwa amanda ubundi nibyo yashakaga kugira ngo abateranye narangiza abakuremo amakuru kiriya cyari igitekerezo cya amara niwe wahatirije kugira ngo bibe ndetse nta nubwo nabishyigikiye biriya bintu kuva mu itangiriro bikorwa amanda aramwenyura cyane ati urakoze cyane rero badi urakoze n'ukuri ibyo nari nkeneye ndabibonye aca aho yigendera umukobwa biramucanga ntabwo azi ko ateranije bagenzi be na amanda aka kanya akaba azi uko ibintu bihagaze neza cyane byarabaye hano mu ishuri sasa amanda yaragarutse aje nanone mu ntambara yatangiye ati simi ati nkeneye kukuvugisha nanone simaruhutse umutima ati none se ramukobwa ngo uri hejuru cyane cyangwa se ngo uturenzera ngo urashakike byo kumukwena amanda aramubwira ati ni ku nyungu zawe aka kanya kukuba twavugana simi ati none se wa mukobwa we witekereza nk'umuntu wadanje kuri urwo rwego amanda aramwenyura ati oke njye mfite ibimenyetso byo kubona amara ari mwebwe mwashyize karikiratirise mu gikapu cyanjye ndetse aka kanya nshobora no kubyereka ishuri ryose hanyuma tukareba amanda ararenze hano hantu simi atangira kwirengagiza areba ishuri ryose aramureba ati wawe nziza ntabwo nkwizera amanda amubwira ati oke nta kibazo ariko wagakwiye kunyizera eseme biramucanga cyane aguma mu rungabangabo akomeza kumwitegereza ati oke amanda avuga ati ngwino noneho tugende ubundi njye kukubwira akantu arabafite neza cyane basohoka ahangaha yino ntambara ubundi ngende nayo nikundira tu nanjye hano ndahashyuha rwose ndashyuhamo bageze hanze baribona cyane nk'inka zica nyine tu bano bantu bigaragara ko aribo bahanganye cyane ati none si ibyo bimenyetso by'ubugoryi ufite nonaha nibihera umukobwa amwenyura ati byonyine kwizera ko mfite ibimenyetso nabyo ubwabyo ni ikimenyetso isimi ati oh uyu nguyu yaratekereza ko ndimo gukina reba uyu nguyu ati wacyo noneho reka nigendere amanda avuga ati oya njye ntabwo ndimo kubulavinga wa mukobwa ntabwo ari ibintu by'urwenya njyewe mfite recording muri telefone yanjye ubyizere cyangwa se ntubyizere umukobwa simi ahita yumva ko bamufite byanga byakunda
ati ntabwo nkwizera ati wacyo nta kibazo niba utanyizera reka nyijyane muri staff room nyine to abarimu n'abayobozi babyumve ahita mugarura ati urashaka iki nonaha ati wacyo byiza cyane nge nshaka truce truce n'ubwumvikane nibihugu bifitanye intambara cyangwa se biri mu makimbirane tuvuge nka gutya Israheli ni wenda na Palestine biri kurwana bishobora kugira ni kitwa truce truce no kuvuga tugiye guhagarika intambara kubwe inyungu runaka tugamije aba baturage cyangwa iki rero ngo amanda ashaka ubwumvikane mu mahoro bumvikane leba njewe ngiye kuba ndahangaha ibyumweru bikeya cyane ndetse ikintu nyeneye kuri we nuko umva mu menyo nkibera ho mu mahoro muri iki gihe cyose ibyo nutabyubahiriza ubwo nyine nawe urabyumva umukobwa arabyumvise nyine to uyu mukobwa kumubwira ngo ave kuri amanda biramubangamiye mbese we ashaka intambara ntabwo ashaka amahoro bitegerezanya cyane amanda mureba amanda mureba mu ndoro ivuga ati uratekereza iki se cyangwa urabivugaho iki umukobwa wanyu bamufite ariko atabyumva atoke nta kibazo ibyo ngibyo birakozwe cyane amanda avuga ati byiza cyane ibyari byiza cyane kukugirana ikiganiro nawe avaho namukwena munyura uyu mukobwa asigara avuga ati wakigore igihe ariko nyine bino bintu ntabwo bikemuye amara yaraje ati nese uriya mukobwa ngo arashaka iki simi avuga ati afite ibimenyetso ati ibimenyetso ibihe bimenyetso gute se uyu ngo yavuga ati biragaragara ko hari umuntu waturi kodinze wakagorigiwe uyu ati hari umuntu waturi kodinze ninde se uwo muntu yagakwiye kuba ninde cyangwa se ninde uyu avuga ati ni gute ibyo nabimenya se ariko ibintu byose ni amakosa yawe amara avuga ati ayahe makosa yanjye se ni gute ibyo ari amakosa yanjye niki nakoze simenyere ko yakakundi kuba yaramushyigikiye mu mafuti atagiye kubyita amakosa ye aburi icyo avuga ati reba uyu mukobwa arashaka amahoro cyangwa se ko tugirana amahoro hagati yacu ariko njye uriya mukobwa ntabwo mwizera uyu nguyu yavuga ati nanjye ntabwo mwizera kabisa kandi nanone uyu mukobwa ntabwo tumwizera ubundi none se aka kanya dukora iki Isimi abitekerezaho cyane ati urabizi ntabwo turi busubira inyuma nta ntambwe isubira inyuma ati oya rwose ntabwo tugomba gusubira inyuma ati none reka tugende ubundi tujye guteza kaduruvayo amahoro nta kintu yatumarira abana bakobwa barashaka intambara cyane kuri amanda amanda yiyicari yahangaha mu mahoro cyane ari kwisomera avuga ati nge namaze kwiyakira n'ubundi reka nibera ahangaha ibyumweru by'igihano nindangiza nzigendere mana ishimwe yaraje ati mukobwa mushyashya anose gukora amasuku byagenze bitera amanda aruhutse umutima ati nkubwije ukuri gukora amasuku hariya byari bimeze nkaho ndi muri therapy kwa kundi nyine ngo nk'umuntu bamuganirize cyangwa se akitekerezaho cyane ati akuntu bimeze igihe nari ndimo kubikora naje gutekereza cyane ndetse nanone byampaye n'iyindi shusho umuntu ashobora kubona ku ruhande rw'ubuzima nanone mana ishimwe arabyumva turavugisha ukuri umukaga avuga ati hoya ni sarikazime cyangwa se ni ibintu by'urwanya n'indi magote yara musore ushaje ari kumwita ngo ni old boy cyangwa se umusore usaze hanga ngo amereye imvi muri iyi mbyino yahambukigo baseka baseka bigaragara ko ati nase nkwiyunge aho twicarane ati ni amahitamo yawe amanda twatangiye batabyumva bubwira ati ntabwo twabinshuti none bigeza ku rwego rwo kumubwira kana akavuga ngo ni amahitamo yawe mujye mundebera kandi mana ishimwe yaricaye areba igitabo uyu nguyu ati o kiri igitabo ubundi kiri mu bitabo nkunda cyane ati uravugisha ukora iti cyane rwose ati nase wasomye wenda dance in sand igitabo cyitwa gutyo amanda avata wapi ntabwo ndagisoma nkubwije ukuri umusore avata hoke nta kibazo niho nshobora kuguha ka kopi kanjye nkakagukopa nk'inguzanyo umukobwa ati ariko wa musore ubundi ni ukubera icyo uri mwiza kuri njye ngo amubera mwiza mbese amwigiraho umuntu mwiza icyo nshatse kuvuga ati buri muntu wese hano muri iki kigo aranyanga oke uretse ko nanabyitayeho ariko wowe umbera mwiza iteka ryose kubera icyo ubundi umusore ati nk'uko twabyemeranije cyangwa se twabyemeranije uri buka uburyo wavuze ngo hari uburyo winjiye mwahanga ngo quite in interest uburyo winjiye ahanga nyine nk'umuntu w'ikimenya bose umukobwa yirya avuga ati yabane kuri ako kantu uvuze ntabwo nakurwanya umusore mani ishimwe avuga ati ariko njye ntabwo ntekereza ko abantu bakwanga nk'uko uri kubivuga ahubwo ikintu kigaragara umeze nk'umuntu ugoye kumugeraho ndetse nanone ibyo ngibyo ntabwo ushobora kubirenganyiriza abantu bose bahangaha umukobwa avuga ati nese uri ku ruhe ruhande ko wagira ngo uri kuvugira abahangaha baseka cyane mani ishimwe avuga ati hoya njye buramba ndi hagati na hagati ndi midomeni mbese nta ruhande mbogamiyeho umukobwa aruhutse umutima ati wa musore we urantungura cyane mani ishimwe avuga ati kubera iki se ni ukubera iki ibyo ngibyo bivuze amanda
ati ntabwo mbizi ariko nyine ntabwo ngo ari unexpected kwa kundi ikintu kiba kitateganyije cyangwa se kitateguye mbese ngo ibyo abona kuri Imana ishimwe byose ngo ni ibintu atari yarateguye cyangwa se ku buryo Imana ishimwe umurebye mu buzima busanzwe utamukekaho ko ameze nk'uko kuntu kano kantu tugiye kugeraho cyangwa se reka duhera hanga tujyana neza ubyumve neza ati mbese icyo cyatse kuvuga nyine wowe utuma niyumvamo ko wenda umeze nk'umuntu Imana ishimwe avuga ati ntuma wenda umva meze nkaho ndi smart ndi umuntu w'umuhanga cyangwa se nanone ndi umuntu w'ikiremwa muntu gisanzwe bino bintu niyo mpamvu nkubwiye ngo tubyumve uyu mukobwa Amanda niba utabyumvise neza yarameze nk'umuntu wagira ngo arimo gukwena Imana ishimwe ati ushobora kuba ugaragara nk'umuntu uciriritse wo mu cyaro muri abantu nyine tu ntazi urwego murimo ariko nanone wanyegera kumbera mwiza cyane nkabona ngo wagira ngo mbese ngo ibintu ukumeze bitandukanye nuko witwara cyangwa se ibikurimwo imbere Imana ishimwe niyo mpamvu ahise amubwira ati mbese ntuma wiyumva nkaho ngo ndi umuntu w'umuhanga cyangwa se ngo wikiremwa muntu niyo mpamvu Imana ishimwe amubwiye umukobwa ahita abyumva ko Imana ishimwe amaze kumuvumbura ko ari bwo buryo abivuzemo umukobwa ahita avuga ati uya ntabwo ari ubwo buryo nari nshatse kubivugamo umusore avuga ati cyane rwose uko nguko niko wari ubivuze niko byari bimeze umukobwa ati uya ntabwo ari bwo buryo nabivuzemo Imana ishimwe ati wa mukobwa we iteka ryose muhora mwiyumvamo ko cyangwa se mutegereje ko cyangwa se mutekereza ko turi abantu b'abakene banduye b'ibigoryi ku buryo tudashobora kuvuga grammaire nziza cyangwa se ururimi rwiza niba ari icyongereza kiza mbese mukumva ko ibyo bintu tutabishobora ko turi ibigoryi twanduye turi abanyacyaro bari aho ngaho mbese ibyo mufite twebwe tudashobora kubigeraho nicyo kintu uyu mukobwa Amanda yashakaga kuvuga kwa kundi cyo barakumanuka nkajya ahantu hari abantu nyine mbona ko ngo tutari ku rwego rumwe reka mbivuge gutyo pe kuko abantu bose ubundi ku isi bari ku rwego rumwe noneho nagera aho hantu nkasanga nk'umuntu mbona bo bafata ngo nk'uwa danje ariko aciriritse kuri njyewe nkatangira gutungurwa n'uburyo uwo muntu azi utuntu wenda azi kuri kodinga no gukora inkuru wenda nyine nibwo buryo nabivugamo kubera ko ndi kuvuga kuri njyewe nibyo Imana ishimwe rero arimo kubasha kuvuga nko kuvuga ngo mwebwe muhora muduca amazi ati mw'abantu mwe urabizi mwebwe abakire iteka ryose murasekeje cyane amande avuga ati wese ni ukubera icyo bise bigutera umujinya wagira ngo urarakaye cyane nkawo njyewe ubundi byo nari ndimo kuvuga ni nkaho nari meze nk'umuntu urimo kugushimagiza mbese nko kuvuga ngo uko yamusanze uko agaragara noneho ngo akaba yarasanze noneho ari umuhanga azi n'utuntu ngo yararimo kumushimagiza no ibintu byo bibi cyane nko kuvuga ati oh mbese muri make watekerezaga ko niko Imana ishimwe yahita avuga mbese muri make watekerezaga ko uko wansanze kumbe ngo mbese mfite iterambere ibyo ntagakwiriye kubimenya nk'umuntu uciriritse mba nakabazaniye cyane nta nzindi uzagusobanurira utu tuntu buriya aho uzajya Imana ishimwe ati urabizi byonyine ibyo ngibyo wari uvuze ngo urimo kunshimagiza wenda ngo ni nk'iterambere nagezeho ahubwo cyane cyane nibyo bibi cyane kurusha uko wakabaye urimo kunshimagiza bibi cyane ku rwego rurenze urugero nk'uko umubwira uti yego ndaciriritse ndi uwo hasi rero kwirirwa umbwira ngo kuba nciriritse noneho ngo nkabanze utuntu nibyo bibi cyane kwirirwa ubinshimagizaho uretse kumbwira ngo wenda ngo ni ibintu byiza wari urimo kumbwira bino bintu Imana ishimwe byaramubabaje cyane ya magambo mugenda mubwira abantu Amanda yiyisamye yasandeye nyine bino bintu nta nubwo ashobora kubisubiza inyuma Amanda yari yaratangiye kwiyumvamo uyu musore Imana ishimwe nk'umuntu babicudi ukuntu none abizambirije mu magambo kano kantu mureke tukavugeho neza rero ni ukuvuga ngo kuba wowe utuye iriya ruguru za Nyarugenge cyangwa nushaka uri na hehe ibyo ntabwo bitureba njyewe ndi njyewe nushaka ubundenze n'ubundi mfite ibyo ntashobora na wowe ushoboye nkaba mfite nibyo nashobora wowe udashoboye none se si hari abantu bari iriya hejuru cyane kandi bakaba bari kumva yino nkuru yanjye buri kuyumva kubera ko batashobora kuyikora nibyo ngibyo rero nta muntu ugiye guca amazi undi kubera ko ngo batari mu rwego rumwe Amanda rero nibwo yaravuze nibwo buryo yarabivuzemo ngo muraba cyane muri abatindi cyane mbese murakiriritse ariko ntunguye cyane n'uburyo uzi utuntu Imana ishimwe avuga ati murasekeje cyane abakire murasekeje cyane rwose kwirirwa ucimagiza rero ni bibi cyane kurusha uko wandatumbwira ngo hari utwo nagezeho kandi nciye bugufi mba nakazanye
reba hano hasuka nda kwibuto ya like niba kano ka episode ka 4 ugakunze ndetse ukande no kuri subscribe kugira ngo tuzarebe na ka 5 ugakurikiye uko kazaba kameze. Reba hano ibumoso urebe ka kandi nakubwiraga nakuzaniye ndetse nanone rekanizere ko ibikorwa byanyu biri kugenda neza umunsi ku munsi. Niba turi kumwe ku mutima cyane niho mbafite urukundo mbakunda n'inkihwa. Nimero ni 0788257188 amazina yanjye ni Ancestor Inyase ku mutima cyane ntituzaburane ubukurikiyeho.